Biragoranye cyane iyo uri mu rukundo uri umusore ukaba wifuza kumenya uti ese uyu muntu ndi kumwe nawe mu by'ukuri arankunda cyangwa se yaba hari icyo ari kunshaho. Muri iyi video rero ndashaka kugira ngo nkwereke ibimenyetso bitandatu simusiga bigaragaza yuko umukobwa ugukoresha mu by'ukuri aho kugira ngo aguhe urukundo ibimenyetso bimuranga n'ibi ngibi uko ari bitandatu. Reba video yose uyirangize kugira ngo ubashe kumenya ibyo bimenyetso uko ari bitandatu. Niba uri kumwe n'uyu mukobwa umenye yuko hari ikibazo gikomeye cyane, ubanze wige cyane kuri uwo muntu aho kugira ngo ute umwanya wawe ubusa. Nabatsindiye rero reka mbereke ibyo bimenyetso bitandatu nkuko nabibabyiye. Ni ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi, nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza nk'ibisanzwe. Niba uri mushyashya karibu cyane kuri channel kandi ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kuri iyi channel yacu. Uyu munsi rero ndagira ngo nsubize abasore bambajije ikibazo bati ni gute dushobora kumenya umukobwa mu by'ukuri udukoresha aho kugira ngo aduhe urukundo nyarwo. Uyu munsi rero mbafitiye ibimenyetso bifatika by'ukuri biranga abakobwa nk'abo ngabo bakoresha abasore aho kugira ngo babahe urukundo. Ikintu cya mbere uzasanga uyu mukobwa ukoresha aho kugira ngo agukunde by'ukuri ni iki kizamuranga? Uzasanga uyu mukobwa mu by'ukuri yigaragaza ukundi kuntu gutandukanye iyo muri kumwe n'abantu cyangwa se inshuti zanyu. Uyu mukobwa usanga yigaragaza ukundi kuntu kudasanzwe iyo mugeze mu bantu ashobora kuba azi cyangwa se wowe waba uzi. Usanga yuko mu by'ukuri akwitaje adashaka kugira ngo akwegere nk'uko byari bisanzwe. Urugero iyo muri kumwe nawe usanga akwisanzuraho, ariko numubona mu by'ukuri mugeze ahantu hanze ukabona yuko imyifatire itangiye guhinduka buhoro buhoro, ubona yuko ntashaka kugukoraho, ntashaka kukwiyegereza, urabona yuko akwitaje ashaka kugira ngo abe ari iruhande rwawe. Icyo ni ikimenyetso rero simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri nuko bimubangamiye cyane kuba ari iruhande rwawe iyo muri mu bantu. Umukobwa rero ugukunda mu by'ukuri iyo muri kumwe nawe mu bantu usanga akwiyegereza, usanga ari proud yo kuba ahagaze iruhande rwawe. Icyo rero ni ikimenyetso kimuranga mu by'ukuri iyo ubona akwitaza cyangwa se akigaragaza ukundi kuntu ntashaka kukuvugisha, ntashaka yuko umwegera mu bantu, ntashaka yuko umukoraho, ukabona yuko mu by'ukuri kuba uri iruhande rwe umubangamiye cyane. Icyo rero ni ikimenyetso cya mbere uzasanga kiranga uyu mukobwa waba uri kugukoresha aho kugira ngo akwereke urukundo nyarwo. Ikintu cya kabiri rero uzasanga uyu mukobwa nabwo kimuranga nuko iyo uzanye ibiganiro biri seriye cyane muri uwo mubano wanyu, ubona yuko agenda ahindura ibiganiro. Niba umubajije ikintu cyo muri fitire cyangwa se mu byute se turibona gute ejo hazaza, uzabona kuhindura ikiganiro ako kanya akuzanire ibindi bintu bitandukanye n'ibyo mwari muri kuganiraho. Mu by'ukuri ntabwo azaguha umwanya wo kugira ngo muganire ibintu bibaganisha ahantu kure cyane. So ibiganiro byarabihindura cyane iyo abonye yuko uri kwinjira deep cyangwa uri kumubaza ibintu mu by'ukuri bishaka kugira ngo umubano wanyu wegere kure cyane. Ikindi kintu cya gatatu kizaranga uyu mukobwa, uzasanga uyu mukobwa icyo abereyeho nuko agukoresha uburyo bushoboka bwose, haba mu mafaranga waba utunze cyane cyane. Uyu mukobwa uzasanga akubwira yuko akeneye ibintu umunsi ku wundi. Mu by'ukuri reka dufate urugero rw'amakarte yo guhamagara kuri telefone. Uzasanga uyu mukobwa akuraza ku nkeke akubwira ati nkeneye yuko umpa amafaranga yo kugura amayinite yanshiranye, ariko uzitonde urebe yuko niba uyu mukobwa unamuguriye iyo karita nese ni kangahe aguhamagara, ese ni kangahe mu by'ukuri afata umwanya ngo akwandikire na message. Uzasanga niba uri kumuha ayo mafaranga cyangwa se uri kumugurira ayo makarte, uzasanga abimarira kubo yumva yishimiye aho kugira ngo wowe abikwereke yuko mu by'ukuri agukunda. So umutungo wawe mu by'ukuri arawukoresha cyane kuko azi neza yuko umukunda by'ukuri. Uzasanga uyu mukobwa atakuzi neza. Iyo rero uri no mu rukundo ikintu cya mbere ubanza kubaza cya mbere mugenzi wawe se wavutse ryari, muri abana bangahe iwanyu. Iyo umuntu afite
icyo ashaka kugira ngo akumenyeho cyane, usanga kwitaho akubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo. Uyu mukobwa rero nakubwira yuko muri makeya atazi n'ikintu na kimwe gikwerekeyeho. Ntazi ababyeyi bawe niba unabafite cyangwa utabafite, ntazi abo muvukana nabo ni bangahe. Muri makeya ubanye nawe iminsi myinshi ariko ntazi ni tariki wavukiyeho ni ryari. So n'izina ryawe umubaje n'aka kanya wasanga azi ko witwa Sheri cyangwa Bebe nta kindi. N'izina ryawe ushobora kubona atanarizi kano kanya nk'uko yakagombye kubimenya mu by'ukuri nk'umuntu ukwitayeho cyangwa se ugukunda. Uzasanga uyu mukobwa yishyira imbere cyane cyane kuruta ibindi byose. Ibintu byose ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe. Wowe uza ku mwanya wa nyuma tujuru. Nta munsi n'umwe wumva anakubwira ati ndabona ukora ibi bintu bikagenda neza, ndabona hari icyo ufasha muri ubu buryo. Ibintu bye byose niwe ububyikururira, niwe wishyira imbere, niwe izina rye cyangwa se ibyo akora nibyo mugaragaza cyane. So iyo ubonye rero mu mubano umuntu ari we wishyira imbere cyane aho kugira ngo ashyire mugenzi we imbere nk'uko byakagombye kuba bimeze, iyo ukunda akenshi witanga cyane kuri uwo muntu muri kumwe nawe aho kugira ngo wowe wishyire imbere cyane. Ni byiza yuko wikunda bwa mbere, ariko iyo ubona yuko biri too much aho kugira ngo uhe mugenzi wawe priorite muri urwo rukundo, icyo ni ikimenyetso simusiga kigaragaza yuko uwo mukobwa mu by'ukuri yikunda cyane, yuko wowe ku bwawe uza ku munota wa nyuma. Uyu mukobwa ikintu cya nyuma kimuranga ni ikihe? Uyu mukobwa ashobora kuba afite kamere yuko agukoresha gusa iyo agukeneye mu buriri. Aha ngaha nabisobanura gute? Hari igihe buri umukobwa wumva yuko mu by'ukuri uwo muntu kuba ari aho ngaho hari ikintu agukorera ukumva yuko ubaye satisfied cyane. So muri makeya nibazi neza yuko kuri wowe kubana nawe hari ikintu agucaho kimunezeza, niyo mpamvu aba ari iruhande rwawe akumva yuko nagukoresha muri ubwo buryo mu by'ukuri biramunezeza. Ariko kugira ngo we yumve yuko mwakomezanya ntago bimuriho, arakushyiraho ngaho gusa kuri side avuga ati anytime ngukeneye hari cyo uramarira. Nibyo ngibyo rero ibyo bimenyetso bitandatu naberetse byerekana umukobwa mu by'ukuri ugukoresha aho kugira ngo agukunde by'ukuri. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Cha cha, bye bye.